Yesu ashimwe bene data ano ngiye gushima imana muri aka kanya imana iduhaye umwanya kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ryayo mbere yo gutangira ijambo ry'imana mureke dusenge gatoya mwami mana yacu mana nziza mana igira neza turagushima kubera kuturinda turagushima kubera kutwitaho turagushima kuba turemye kandi ukaba utaraturemeye mwami imana kwicaraho gusa ahubwo waturemeye impamvu kandi mwami turagusenga tukagusaba kutubwira no kuduhishurira icyo waturemeye kugira ngo tukigenderemo ukabikora n'uyu munsi mwami imana icyo utuganiriza iki ngiki mu ijambo ryawe ikijyanye no kugira ngo udusobanurire impamvu waturemye kugira ngo mwami imana dukandagize ibirenge byacu mu bushake bwawe ngwino bane natwe bana na mwene data uteze amatwi iri jambo mwami uri mwoherereza rimugere ku mutima kandi rimukize urakoze icyubahiro n'ikuzo niwe tubihaye imana yacu mu izina rya Yesu amen turashima imana rero kubwo uyu munsi nanone no munsi yongereye ku yindi minsi dusanzwe twumva ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana twumva ibihe byose reka twubaka ijambo ry'Imana ryakagombye kuba ritugejeje ku rwego ruri hejuru kubera ko twamaze igihe kirekire turyumva ariko Imana ikomeza kuri twumvisha kugira ngo irishimangire mu mitima yacu uyu munsi turaganira ku ijambo rivuga ngo kugira ngo Imana igukoreshe ukeneye gukura kugira ngo Imana igukoreshe mu murimo wayo ukeneye gukura iyo tuvuga ijambo nkiri ngiri tuba gutuganisha ku murimo w'Imana ese umurimo w'Imana ni iki umurimo w'Imana ukorwa ute umurimo w'Imana ukorwa nandi aha rero hagaragara ibintu bitatu hagaragara umurimo hakagaragara nyirumurimo ariwe mana hakagaragara nuwoherezwa muri uwo murimo ariwe mwana w'Imana bene data umurimo w'Imana nta bandi bawukora uretse abantu Imana yaremye aribo batwebwe kandi tukaba turi abana b'Imana ntabwo turi bibyarwa ijambo ry'Imana rabitubwira muri Yohana tugabwiza bwa Yohana igice cya mbere burongo wa 12 gukomeza Ijambo ry'Imana ravuga ngo yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana ngo batavutse ubushake bw'umugabo n'umugore ngo ahubwo babyawe n'Imana turi abana b'Imana rero abo rero ni b'Imana ituma mu murimo wayo uyu munsi turareba umurimo w'Imana nuwuhe murimo w'Imana iduhamagarira nuwuhe murimo wibanze uri ku mutima w'Imana Imana iduhamagarira ni iyihe task nuwuhe murimo ni iyihe nshingano ikomeye iri ku mutima w'Imana yitwa umurimo w'Imana Imana ihamagarira abana bayo kugira ngo bajye kuwukora turareba muri abo bana b'Imana ab'Imana ihamagarira kujya gukora uwo murimo n'abana bujuje iki bageze kuki ibyo nitumara kubimenya biratufasha kugira ngo tumenye uburyo twiringaniza kugira ngo duhagarare mu gihagararo Imana yifuza ko tubamo kugira ngo idutume gukora umurimo wayo kubera ko uwo murimo urayihangayitse urayibabaje uri ku mutima wayo kandi Imana ikeneye yuko ukorwa reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 9 duhere ku murongo wa 35 Ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu agenda mu midugudu n'ibirorero byose yigisha mu masinagogi avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami akiza indwara zose n'ubumuga bwose abonye abantu cyane cyane uyu murongo wa 36 37 ngo abonye abantu uko ari benshi arababarira kuko bari barushye cyane basandaye nk'intama zitagira umwungeri maze abwira abigishwa bati ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake
nuko rero mwinginge nyiribisarurwa yohereze abasaruzi mu bisarurwa bye. Amen. Bene data, aho niho nashatse gushingira ubutumwa bw'uyu munsi, umurimo ukomeye uri ku mutima w'Imana n'uyu nguyu. Yesu ngo yabonye abantu basandaye ari benshi, bananiwe, bagowe, bameze nk'intama zitagira umwungeri, abagirira impuhwe. Arangije abwira abigishwa ati, umurimo nguyu, dore umurimo nguyu. Ariko uyu murimo ni mugari cyane. Uyu murimo ni mugari, ibisarurwa ni byinshi, ariko abasaruzi ni bake. Nimusabe nyir'imyaka, nyir'imyaka ari we nyir'umurimo, nyir'ibisarurwa yohereza abasaruzi, kubera ko umurima ari mugari kandi abasaruzi ari bake. Bene data, aha niho nagira ngo nkubwire, usubize agati b'impembero, ukore inama n'umutima wawe, utekereze kuri uyu murimo, utekereze kuri uyu murimo Imana ihamagarira abantu kuwukora. Iyo urebye hirya no hino, ukareba ahagukikije, ukireba, ukareba bene wanyu, ukareba abavandimwe, ukareba n'abandi mudafite icyo mupfana, urareba ugasanga iyi si yuzuyemo abana b'Imana ariko basandaye, bameze nk'uko muri iki cyanditswe bimeze, basandaye bari muri byinshi, bameze nk'intama zitagira umwungeri. Abo rero bahangayitse Imana, Imana irashaka koherezayo abasaruzi. Abasaruzi boherezwayo, reka iri jambo, reka tuyishyikirishe irindi riri mu Baroma igice cya 10, kugira ngo wumve task cyangwa umurimo. Jyewe nawe nk'abana b'Imana turi mu nzu y'Imana, twamenye Imana, umurimo Imana ishaka yukukorwa, umurimo umeze ute, Imana ishaka gukorwa ute. Reka dusome Baroma, Baroma igice cya 10, Abaroma igice cya 10, kuva ku murongo wa 13 kugera ku wa 15. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aha ngaha muhuve neza uburyo iri jambo ryo mu Baroma Pawulo yagiye arisobanura, kugira ngo bari abantu tubonye muri Matayo, icyo Imana ishaka kubagezaho kibagereho, nicyo bisaba. Hanyuma turaza kureba icyo bisaba kirasaba abandi. Hanyuma aho niho turi bwigiyemo, turebe ese ndi mu bantu bakwiriye gukora uyu murimo. Abaroma igice cya 10, umurongo wa 13 kugera ku wa 15, reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ngo kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Haleluya. Kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Aba bantu twabonye muri Matayo bandagaye, icyo bakeneye nta kindi, bakeneye gukizwa. Ntabwo bakijijwe, baguwe nabi, bamerewe nabi, ariko kugira ngo bagubwe neza, babeho uko Imana ishaka, bakeneye gukizwa. Ngo kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Umurongo wa 14, ngo ariko se bazamwambaza bate batamwizera? Mwumve ihurizo ririmo. Kugira ngo bagere kuri iri jambo ryo gukizwa, hari inzira bagomba kunyuramo. Bagomba kumwambaza hanyuma bagakizwa. Ariko se noneho bazamwambaza bate batamwizera? Icyo ni ikibazo Bibiliya yibaza, nanjye ndimo mvuga, nawe ukibaze. Ngo kandi bazamwizera bate bataramwumva? Ngo kandi bazamwumva bate ari ntawe ababwirishe? Kandi bazabwiriza bate batatumwe? Nk'uko byanditswe ngo, mbega uburyo ibirembye by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Amen. Haleluya. Bene data, bari abantu Yesu yabonye bagandagaje, baguwe nabi, nta kindi kintu babuze. Abo ngabo tumaze iminsi twarabibwiwe, Imana yarabitubwiye hano muri iri torero ryacu. Hari abantu Imana ishaka gusura muri ibi bihe. Imana turi mu mwaka wo kugendererwa n'Imana. Imana iragenderera abantu bari hano mu rusengero. Ijambo ry'Imana ryatubwiye, Imana yatubwiye
abari mu rusengero abarimo abaribo hari abari hanze hari abari mu rusengero abari mu zindi nsengero abana b'Imana muri rusange ariko Imana irabareba ikavuga iti harimo ibyiciro harimo ibyiciro ariko muri ibyo byiciro harimo abandagaye bari aho ngaho bameze nk'intama zitagira umushumba zitagira umwungeri mwohereze nyirimya mubwire nyirimyaka yohereze abasaruzi none mu Roma Paulo aratubwiye ati kugira ngo uwo murimo ubashe gukorwa hari urugendo hari igikwiye gukorwa hari igiye gukorwa ni ukuvuga ngo aba bantu bagomba gukira ariko kugira ngo bakire bagomba kwambaza Imana nibamara kuyambaza bakire ariko noneho kugira ngo bagere kugiye cyo kwambaza bagomba kwambaza ariko babanje kwizera ariko bazizera ariko bumvise bazumva ariko babwirijwe bazabwirizwa ari uko hari abatumwe turagaruka cyane cyane kuri aha hatumwa ni ukuvuga ngo kugira ngo habe kubwiriza ubabwiriza abo babwiriza bumve abamara kumva bizere nibamara kwizera bambaze nibamara kwambaza bakire hagomba kugira abatumwa bene data iyi niyo greater task niwo murimo mugari niwo murimo Imana iduhamagarira impamagarira nge nawe iyi Imana ivuga ngo no mwaka wo kugendererwa ngo Imana irashaka kugendera abana bayo ntabwo izamanuka ngo ize igendere buri muntu wese kubera ko idufite nk'abana bayo turi abana bayo twarayizeye twakire Yesu umwami n'umukiza turi mu muryango w'abana b'Imana muri twe twebwe abana b'Imana ni twebwe Imana ishaka gukoresha uyu murimo ariko noneho kugira ngo idukoreshe hari ibyo tugomba kuba twujuje bene data turi abana b'Imana mufate urugero rw'abana mu muryango abana mu muryango umwana n'ubundi avukira kugira ngo atumwe umubyeyi abyara umwana akamurera kugira ngo azamutume ariko amutuma ryari amutuma ariko amaze kugera mu kigero bigaragara yuko akwiriye gutumwa amutuma ariko amaze gukura amutuma ariko amaze kugaragaza yuko nawe hari ibintu atangiye kujya yitangamo hari ibintu atangiye kujya yibwirizamo umubyeyi akavuga ati nyamara uyu mwana ndabona ashoboye gutashyinkwe uyu nguyu ndabona ashoboye kuvoma uyu nguyu ndabona ashoboye iki n'iki n'iki bitewe n'iki nuko umwana yakuze agatangira kwibwiriza agatangira kugaragaza ibyo ashoboye hanyuma umubyeyi akamutuma natwe mu nzu y'Imana ntabwo Imana izapfa kudutuma gutya kubera ko turi mu nzu y'Imana idutuma kubera ko hari icyizere tumaze kuyubakamo idutuma kubera yuko mu kuturera mu kumva ijambo ry'Imana mu kugendana nayo hari uburyo ibona turimo dukura ikavuga iti uyu nguyu yageze ku rwego runuru yavuye ku gukambakamba arimo arataguza arenze ku gutaguza arimo aratambuka arimo ariruka arimo aravuduka arimo arabaduka noneho azi no kwibwiriza akitanga mwene data rero icyo nshaka kuvuga ahangaha nuko uyu murimo wose twabonye mu Baroma igice cya 10 twabonye muri Matayo igice cya 9 birasaba kugira ngo mu bana b'Imana habonekemo abana bakura kugira ngo ugere ku gihe cyo gutumwa no kugaragariza ugaragaza ko watumye Paulo yaravuze ati ubu ngubu ndacyabavugisha nk'abaramizwa amata ntabwo muragera igihe cyo kurya ibiryo bikomeye nyamara umwana ntahora atungwa n'amashereka agomba kugera igihe atungwa n'ibikomeye ku buryo agera aho akava no kubabyeyi akagenda gakora none mwene data imbere y'uyu mukoro imbere y'uyu mutima w'Imana Imana isandaje imbere yacu imbere y'iki kibazo y'ibibazo Imana irimo yibaza ivuga ngo Imana irashaka ko abantu bose bayambaza nibambaza izina ryayo babashe gukira ariko kugira ngo bakire bagomba kubanza bamwambaze ariko babanje kwizera barizerwa ariko babwirijwe barabwirizwa ariko hari abababwiriza abababwiriza baraboneka ariko batumwe kubera ko nawe ushobora kwibwiriza kugenda ngo ajye kubwiriza aratumwa ntawe ushobora kugenda yijyanye kubera ko Imana niyo imenya ikigero cy'uwituma none mwene data muri uyu mugoroba ndagira ngo twibaze duhereye kuri iri jambo tubaho tukaba mu nzu y'Imana tukatuzi ko Imana igira
imirimo idutumamo tukatuzi yuko mu murimo w'Imana hari ibintu tumenyereye turaterana tugataha tugasenga tukagaruka tukagira gute ariko mwene data uyu munsi umutima wawe nuhindukire urebe kuri uyu murimo mugari Imana ishaka kwa abana bayo bakora urebe aho muri entourage ya wahuri urebe muri yisi urebe ubugari bw'uyu murimo ujye mu mwanya wa Yesu hari igitabo merutse gusoma kitwa ngo kefere Jesus ya ma place ngo Yesu yakora iki ari mu mwanya wanje uhagarare mu mwanya ubaze uti Yesu ahagaze mu mwanya wanje akareba nkuko yarebaga bari abantu bagandagaje bameze nk'intama zitagira umwungeri utekereze nawe uhita ukora amateraniro yo mu mutima ukora inama n'umutima wawe uvuga uti se aba bantu izinzira njyewe mfite mu ruhe ruhara ese jyewe ngeze ku ruhe rwego nkura ese ndakuze ku buryo natumwa ese nzakura ryari kugira ngo nange ntumwe kubera ko ibi bintu nabo bizabaho aba bantu nabo bazakira igihe cyose ntoherejwe kandi sinshobora kugenda ntoherejwe kandi sinshobora koherezwa nageze ku kigero ese ikigero ngezeho ni iki ikibazo gikomeye gikwiye kubazwa muri uyu mugoroba nuko buri muntu wese akwiye kwibaza ese ngeze mu kigero cyo gukura umaze imyaka 20 wakire Yesu nk'umwami n'umukiza umaze imyaka 10 umaze imyaka 5 umaze imyaka imyaka umaze siyo kamara kuberako hari igihe ushobora kumara imyaka myinshi ariko utarakura utaragera ku kigero Imana ikwizera mu murimo nk'uyu nguyu mwene data ndagira ngo ngukangure usubize amaso inyuma urebe uvuga uti ese muri uru rugendo muri iyi gahunda Imana iteganya muri uyu murongo nsomye mu Baroma ugenda ukagera kuri aba bantu bakeneye agakiza uruhare rwanjye n'uruhe ese nda qualifying ese ndakwiriye ese nkwijije igihe ese nkwijije iby'Imana isaba ese ndakuze mwene data nsoza ikizakubwira yuko umwana yakuze ikizakubwira ko umwana yakuze ntabwo ari imyaka amaze ntabwo ari imyaka amaze avutse ntabwo ari imyaka amaze ari mu rusengero ntabwo ari ibintu runaka bindi ikizakubwira ko umwana yakuze haba mu rugo cyangwa n'ahandi uzamurebera mu kwitanga kwe uzamurebera mu kwibwiriza kwe uzamurebera mu kwitanga niho uzabonera ko umwana yakuze ni naho Imana iturebera ikareba ikigero twitanga mbese mwene data witanga mu murimo w'Imana mu kigero kingana gute witangira umurimo wa Yesu mu kigero kingana gute ese wivaho bingana gute kugira ngo wisandaze mu byo Imana ishaka aho rero ni Imana irebera ntabwo irebe igihagararo ntabwo irebe uburebure cyangwa ubugufi bunini cyangwa ibiro ntabwo irebe imyaka umaze mu gakiza Imana ireba uburyo ushyira ijambo ryayo mu bikorwa ijambo ry'Imana iratubwira ngo ni byiza ko mwumva ijambo ry'Imana ariko ikiruta ibyo byose ni ukurishyira mu bikorwa mwene data rero nsoza agira ngo iri jambo rigukangure dusohoke mu kintu cyo kwikunda no kumva ko agakiza twakabonye twakaryamyeho dusohoke mu kintu cyo kumenyera ngo ndaterana nkongera ngaterana nkaba mu rusengero urebe hirya no hino urebe muri iri jambo urebe ikimana iguhamagarira urebe icyubura kugira ngo qualifying gutumwa n'Imana Imana uyisenge uyibwire uti Imana ndashaka kuva ku rwego ndimo nkajya ku rundi rwego kandi ndashaka kugira ngo ngaragaze yuko nkuze koko nibwiriza nitanga nitangira umurimo wawe ndumva arahanasoreza nsaba Imana kugira ngo umwuka wera akomeze atwigishe kurusha uko mbivuze ahereye muri iri jambo kubera ko ndabisubiramo ibisarurwa ni byinshi urebye yisi aho igeze ukareba ugusuzugura Imana no kwitera umugongo aho bigeze ukareba umwana w'umuntu aho ageze atuka Imana ayitukisha amagambo ye ayitukisha ibikorwa bye ayitukisha ibyo akora byose bigaragara yuko bituka Imana bihakana Imana uhita ubona uyu murimo Imana impagamagarira nawe uguhamagarira kandi nanone
nubwo ubona ukabona no murimo uremereye cyangwa umurimo wa ngombwa ntabwo ari ugupfa kuwinjiramo hari ibisabwa uri mu nzu y'Imana uri umwana w'Imana ijambo ry'Imana riragusaba yuko mbere yo kugira ngo Imana igutume ugomba gukura kandi muri uko gukura kugaragazwa n'uburyo witanga ushyira mu bikorwa umunsi ku wundi ijambo ry'Imana kugira ngo noneho Imana izagutume mu bisarurwa hanyuma numara gutumwa wizeye ko ari Imana igutumye icyo igutumye kizanyura muri iriya nzira bigere no kuri wa wundi no kutakekaga n'utatekereza bimugereho hanyuma yambaza izina ry'Imana narangiza akizwe hanyuma Imana ihabwa icyubahiro reka dusenge Imana mwami Imana yacu turagushima turagushima kubw'ubuntu bwawe kubw'urukundo rwawe ijambo ryawe riratubwira ngo ubwoko budahishurirwa n'ubwoko burimbuka iri jambo ryawe mwami Imana n'ubuhanuzi iri jambo ryawe niriduhishurira icyo ushaka mu buzima bwacu duciye bugufi imbere yawe mwami Imana tukweretse intege nke zacu mwami turi mu nzu yawe twitwa abana bawe ariko mwami rimwe na rimwe usanga twaragwingiye tumaze igihe ariko mwami ntidukura tumaze igihe ariko turi ibikuri mwami turakwinginze turakwinginze turagusaba kugira ngo uduhe imbaraga zo kugira ngo tugaragaze ubukuri dukure mu ijambo ryawe dushyira mu ijambo ryawe mu bikorwa kugira ngo mwami Imana utwizere maze udutume kandi utumye mwami Imana umuhe imbaraga zo gusohoza ubutumwa tukweretse rero intege nke zacu tukweretse mwami Imana ibyo twatsinzwemo tugusabye imbabazi tugusaba kugira ngo wongere utubyutse mwami Imana utwereke utwereke aho dukwiye kunyura kandi mwami Imana uduherekereshe imbaraga zawe urakoze mwami nsabiye umugisha umuntu wese wumvise iri jambo nsabiye umugisha mwami Imana uwo rikozeho uwo ribwiye uwo rikebuye uwo ricyashye mwami Imana kugira ngo akore icyo abwiwe ushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu niko dusenze twizeye amen.